Agakingirizo kari mu bintu by'ibanze bifasha abakundana kwirinda indwara zinyuranye ndetse no kuba bakirinda guterana inda zitateganyijwe. Ariko bamwe mu basore n'abakobwa twaganiriye bavuga ko muri iki gihe gakoreshwa na bake kubera ko ibiciro byako byazamutse, abandi bakavuga ko bagakenera ku buntu bikabasaba kujya ku mujyanama w'ubuzima cyangwa ku kigondera buzima, ibintu bafata nk'ingendo ndende zibavuna kandi nyamara ngo bakabaye babwegerezwa hafi bakabubona bitabanje kunyura muri izo nzego zose. Tukingiza tuba duhenda hano ahubwo muzatuzanire twubuntu ubwo buzi buto buto tuzete dufatira aho ngaho naribi dukingirizo twe twarahenze kandi hari igihe umuntu aba afite n'umugore nko mu rugo ari kugira ngo yisayidire ari ku gasozi nyine nk'uko nguko noneho wasanga yakorera aho ngaho ugasanga umugore we amuhisyaniye nk'izo ndwara umuntu aba atateguye atateganyije ahubwo nk'izo nzu zihageze tukajya tubonera ku gihe tukabubonera ubuntu nk'uko nguko byajya bigenda neza. Tukingirizo tune kamwe mbere kaguraga ijana kuko haba harimo tune ubu ngubu kageze kuri 300 ari tune ubwo uri kumva yuko rero bihenze cyane. Udukingirizo twarahenze ubwo ni ukwimura umuhatu w'isambu kugira ngo ukabone abwo ni ukutuvugiye akajya batuduha kuri makeya ujya kutureba kwa muganga batutangira ubuntu no mu banyabuzima baba badifite isoni ariko baba babikora nyine turahenda ariko umuntu aratugura tubukura mu kabari dukoramo ari kubigenza gute niko yakwiyahura kwabo nyine nawe iyo batabasha gukontorora ubwonko barashya siza sida se kubera abakozi n'agakingirizo kwa kurwara sida ase nawe utayifata ugasanga ukuyemo ibindi birwara ni kwa gukora imibonano bakayikoreraho ugasanga bibaviremo ingaruka mwabakorera ubufasha bwihuse kugira ngo babashe kutubona icyifuzo ni uko batubonera hafi wenda nk'umudugudu hakaba harimo n'utuzu nka dutatu kugira ngo bajye babasha kutubonera cyangwa ahantu harimo utubari niho hakunda kubera ibintu nk'ibyo ngibyo cyane batubonera igihe igihe twateguraga iyi nkuru twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Kigali bubivugaho niba ubusabe bw'uru rubyiruko ruza gushyirwa mu bikorwa cyangwa se hari ubundi buryo bashobora gukoresha uru rubyiruko rukabona igisubizo. Ariko twashuje gutegura iyi nkuru bataradufata ku murongo wa telefone. Abahanga basobanura ko gukoresha agakingirizo ari ingenzi mu gihe umuntu yirinda kwandura indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina n'inda zitateganyijwe, gusa ariko nanone hari igihe kugakoresha nabi bishobora gutuma umumaro wako utagerwaho uko bikwiye. Iyo agakingirizo gakoreshejwe neza haba ku mugabo cyangwa ku mugore, ni uburyo bwiza bwizewe bwo kumukingira indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina zirimo sida ndetse n'izindi, ndetse no kwirinda gutwita inda zitateguwe. Dukingiza tuba duhenda hano ahubwo muzatuzanire twubuntu ubwo buzi buto buto tuzete dufatira aho ngaho naribi dukingirizo twe twarahenze kandi hari igihe umuntu aba afite n'umugore nko mu rugo ari kugira ngo yisayidire ari ku gasozi nyine nk'uko nguko noneho wasanga yakorera aho ngaho ugasanga umugore we amuhisyaniye nk'izo ndwara umuntu aba atateguye atateganyije ahubwo nk'izo nzu zihageze tukajya tubonera ku gihe tukabubonera ubuntu nk'uko nguko byajya bigenda neza. Tukingirizo tune kamwe mbere kaguraga ijana kuko haba harimo tune ubu ngubu kageze kuri 300 ari tune ubwo uri kumva yuko rero bihenze cyane. Udukingirizo twarahenze ubwo ni ukwimura umuhatu w'isambu kugira ngo ukabone abwo ni ukutuvugiye akajya batuduha kuri makeya ujya kutureba kwa muganga batutangira ubuntu no mu banyabuzima baba badifite isoni ariko baba babikora nyine turahenda ariko umuntu aratugura tubukura mu kabari dukoramo ari kubigenza gute niko yakwiyahura kwabo nyine nawe iyo batabasha gukontorora ubwonko barashya siza sida se kubera abakozi n'agakingirizo kwa kurwara sida ase nawe utayifata ugasanga ukuyemo ibindi birwara ni kwa gukora imibonano bakayikoreraho ugasanga bibaviremo ingaruka mwabakorera ubufasha bwihuse kugira ngo babashe kutubona icyifuzo ni uko batubonera hafi wenda nk'umudugudu hakaba harimo n'utuzu nka dutatu kugira ngo bajye babasha kutubonera cyangwa ahantu harimo utubari niho hakunda kubera ibintu nk'ibyo ngibyo cyane batubonera igihe
Igihe twateguraga iyi nkuru twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Kigali bubivugaho niba ubusabe bw'uru rubyiruko ruza gushyirwa mu bikorwa cyangwa se hari ubundi buryo bashobora gukoresha uru rubyiruko rukabona igisubizo. Ariko twashuje gutegura iyi nkuru bataradufata ku murongo wa telefone. Abahanga basobanura ko gukoresha agakingirizo ari ingenzi mu gihe umuntu yirinda kwandura indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina n'inda zitateganyijwe, gusa ariko nanone hari igihe kugakoresha nabi bishobora gutuma umumaro wako utagerwaho uko bikwiye. Iyo agakingirizo gakoreshejwe neza haba ku mugabo cyangwa ku mugore, ni uburyo bwiza bwizewe bwo kumukingira indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina zirimo SIDA ndetse n'izindi, ndetse no kwirinda gutwita inda zitateguwe. Dukingize tubaduhenda hano, ahubwo muzatuzanire tw'ubuntu ubwo buzi buto buto tuze tudufatire aho ngaho naribi. Udukingirizo twe twarahenze, kandi hari igihe umuntu aba afite n'umugore nko mu rugo ari kugira ngo yisayidire ari ku gasozi nyine nk'uko nguko, noneho wasanga yakorera aho ngaho ugasanga umugore we amuyisyaniye nk'izo ndwara umuntu aba atateguye atateganyije, ahubwo nk'izo nzu zihageze tukajya tubonera ku gihe tukabubonera ubuntu nk'uko nguko byajya bigenda neza. Tukingirizo tune kamwe mbere kaguraga ijana kuko haba harimo tune, ubu ngubu kageze kuri 300 ari tune. Ubwo uri kumva yuko rero bihenze cyane. Udukingirizo twarahenze, ubwo ni ukwimura umuhatu w'isambu kugira ngo kabone, ubwo ni ukutuvuge akajya batuduha kuri makeya ujya kutureba kwa muganga batangira ubuntu no mu banyabuzima. Baba badifite isoni ariko baba babikora nyine, turahenda ariko umuntu aratugura tubukura mu kabari dukoramo. Ari kubigenza gute? Ni kwa kwiyahura kwabo nyine, nawe iyo batabasha gukontorora ubwonko barashya siza SIDA se. Kubera abakozi ni agakingirizo kwa kurwara SIDA yasi nawe utayifata ugasanga ukuyemo ibindi birwara. Ni kwa gukora imibonano bakayikorera aho ugasanga bibaviremo ingaruka. Mwabakorera ubufasha bwihuse kugira ngo babashe kutubona. Icyifuzo ni uko batubonera hafi, wenda nk'umudugudu hakaba harimo n'utuzu nka dutatu kugira ngo bajye babasha kutubonera, cyangwa ahantu harimo utubari niho hakunda kubera ibintu nk'ibyo cyane. Batubonere igihe. Igihe twateguraga iyi nkuru twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Kigali bubivugaho niba ubusabe bw'uru rubyiruko ruza gushyirwa mu bikorwa cyangwa se hari ubundi buryo bashobora gukoresha uru rubyiruko rukabona igisubizo. Ariko twashuje gutegura iyi nkuru bataradufata ku murongo wa telefone. Abahanga basobanura ko gukoresha agakingirizo ari ingenzi mu gihe umuntu yirinda kwandura indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina n'inda zitateganyijwe, gusa ariko nanone hari igihe kugakoresha nabi bishobora gutuma umumaro wako utagerwaho uko bikwiye. Iyo agakingirizo gakoreshejwe neza haba ku mugabo cyangwa ku mugore, ni uburyo bwiza bwizewe bwo kumukingira indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina zirimo SIDA ndetse n'izindi, ndetse no kwirinda gutwita inda zitateguwe. Dukingize tubaduhenda hano, ahubwo muzatuzanire tw'ubuntu ubwo buzi buto buto tuze tudufatire aho ngaho naribi. Udukingirizo twe twarahenze, kandi hari igihe umuntu aba afite n'umugore nko mu rugo ari kugira ngo yisayidire ari ku gasozi nyine nk'uko nguko, noneho wasanga yakorera aho ngaho ugasanga umugore we amuyisyaniye nk'izo ndwara umuntu aba atateguye atateganyije, ahubwo nk'izo nzu zihageze tukajya tubonera ku gihe tukabubonera ubuntu nk'uko nguko byajya bigenda neza. Tukingirizo tune kamwe mbere kaguraga ijana kuko haba harimo tune, ubu ngubu kageze kuri 300 ari tune. Ubwo uri kumva yuko rero bihenze cyane. Udukingirizo twarahenze, ubwo ni ukwimura umuhatu w'isambu kugira ngo kabone, ubwo ni ukutuvuge akajya batuduha kuri makeya ujya kutureba kwa muganga batangira ubuntu no mu banyabuzima. Baba badifite isoni ariko baba babikora nyine, turahenda ariko umuntu aratugura tubukura mu kabari dukoramo. Ari kubigenza gute? Ni kwa kwiyahura kwabo nyine, nawe iyo batabasha gukontorora ubwonko barashya siza SIDA se. Kubera abakozi ni agakingirizo kwa kurwara SIDA yasi nawe utayifata ugasanga ukuyemo ibindi birwara. Ni kwa gukora imibonano bakayikorera aho ugasanga bibaviremo ingaruka. Mwabakorera ubufasha bwihuse kugira ngo babashe kutubona. Icyifuzo ni uko batubonera hafi, wenda nk'umudugudu hakaba harimo n'utuzu nka dutatu kugira ngo bajye babasha kutubonera, cyangwa ahantu harimo utubari niho hakunda kubera ibintu nk'ibyo cyane. Batubonere igihe.
Igihe twateguraga iyi nkuru twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Kigali bubivugaho niba ubusabe bw'uru rubyiruko ruza gushyirwa mu bikorwa cyangwa se hari ubundi buryo bashobora gukoresha uru rubyiruko rukabona igisubizo. Ariko twashuje gutegura iyi nkuru bataradufata ku murongo wa telefone. Abahanga basobanura ko gukoresha agakingirizo ari ingenzi mu gihe umuntu yirinda kwandura indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina n'inda zitateganyijwe, gusa ariko nanone hari igihe kugakoresha nabi bishobora gutuma umumaro wako utagerwaho uko bikwiye. Iyo agakingirizo gakoreshejwe neza haba ku mugabo cyangwa ku mugore, ni uburyo bwiza bwizewe bwo kumukingira indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina zirimo SIDA ndetse n'izindi, ndetse no kwirinda gutwita inda zitateguwe. Dukingize tuba duhenda hano, ahubwo muzatuzanire tw'ubuntu ubwo buzi buto buto tuze tudufatire aho ngaho naribi. Dukingirizo twe twarahenze, kandi hari igihe umuntu aba afite n'umugore nko mu rugo ari kugira ngo yisayidire ari ku gasozi nyine nk'uko nguko, noneho wasanga yakorera aho ngaho ugasanga umugore we amuyisyaniye nk'izo ndwara umuntu aba atateguye atateganyije, ahubwo nk'izo nzu zihageze tukajya tubonera ku gihe tukabubonera ubuntu nk'uko nguko byajya bigenda neza. Tukingirizo tune kamwe mbere kaguraga ijana kuko haba harimo tune, ubu ngubu kageze kuri 300 ari tune. Ubwo uri kumva yuko rero bihenze cyane. Udukingirizo twarahenze, ubwo ni ukwimura umuhatu w'isambu kugira ngo kabone, abwo ni ukutuvugiye akajya batuduhaga kuri makeya ujya kutureba kwa muganga batutangira ubuntu no mu banyabuzima. Baba bagifite isoni ariko baba babikora, nyine turahenda ariko umuntu aratugura tubukura mu kabari dukoramo. Ari kubigenza gute? Ni kwa kwiyahura kwabo nyine, nabo iyo batabasha gukontorora ubwonko barashya siza SIDA se. Kubera abakozi ni agakingirizo kwa kurwara SIDA yasi nawe utayifata ugasanga ukuyemo ibindi birwara. Ni kwa gukora imibonano bakayikorera aho ugasanga bibaviremo ingaruka. Mwabakorera ubufasha bwihuse kugira ngo babashe kutubona. Icyifuzo ni uko batubonera hafi, wenda nk'umudugudu hakaba harimo n'utuzu nka dutatu kugira ngo bajye babasha kutubonera, cyangwa ahantu hari nk'utubari niho hakunda kubera ibintu nk'ibyo cyane. Batubonere igihe. Igihe twateguraga iyi nkuru twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Kigali bubivugaho niba ubusabe bw'uru rubyiruko ruza gushyirwa mu bikorwa cyangwa se hari ubundi buryo bashobora gukoresha uru rubyiruko rukabona igisubizo. Ariko twashuje gutegura iyi nkuru bataradufata ku murongo wa telefone. Abahanga basobanura ko gukoresha agakingirizo ari ingenzi mu gihe umuntu yirinda kwandura indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina n'inda zitateganyijwe, gusa ariko nanone hari igihe kugakoresha nabi bishobora gutuma umumaro wako utagerwaho uko bikwiye. Iyo agakingirizo gakoreshejwe neza haba ku mugabo cyangwa ku mugore, ni uburyo bwiza bwizewe bwo kumukingira indwara zandura mu mibonano mpuzabitsina zirimo SIDA ndetse n'izindi, ndetse no kwirinda gutwita inda zitateguwe. Dukingize tuba duhenda hano, ahubwo muzatuzanire tw'ubuntu ubwo buzi buto buto tuze tudufatire aho ngaho naribi. Dukingirizo twe twarahenze, kandi hari igihe umuntu aba afite n'umugore nko mu rugo ari kugira ngo yisayidire ari ku gasozi nyine nk'uko nguko, noneho wasanga yakorera aho ngaho ugasanga umugore we amuyisyaniye nk'izo ndwara umuntu aba atateguye atateganyije, ahubwo nk'izo nzu zihageze tukajya tubonera ku gihe tukabubonera ubuntu nk'uko nguko byajya bigenda neza. Tukingirizo tune kamwe mbere kaguraga ijana kuko haba harimo tune, ubu ngubu kageze kuri 300 ari tune. Ubwo uri kumva yuko rero bihenze cyane. Udukingirizo twarahenze, ubwo ni ukwimura umuhatu w'isambu kugira ngo kabone, abwo ni ukutuvugiye akajya batuduhaga kuri makeya ujya kutureba kwa muganga batutangira ubuntu no mu banyabuzima. Baba bagifite isoni ariko baba babikora, nyine turahenda ariko umuntu aratugura tubukura mu kabari dukoramo. Ari kubigenza gute? Ni kwa kwiyahura kwabo nyine, nabo iyo batabasha gukontorora ubwonko barashya siza SIDA se. Kubera abakozi ni agakingirizo kwa kurwara SIDA yasi nawe utayifata ugasanga ukuyemo ibindi birwara. Ni kwa gukora imibonano bakayikorera aho ugasanga bibaviremo ingaruka. Mwabakorera ubufasha bwihuse kugira ngo babashe kutubona. Icyifuzo ni uko batubonera hafi, wenda nk'umudugudu hakaba harimo n'utuzu nka dutatu kugira ngo bajye babasha kutubonera, cyangwa ahantu hari nk'utubari niho hakunda kubera ibintu nk'ibyo cyane. Batubonere igihe.
Igihe twateguraga iyi nkuru twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Kigali bubivugaho, niba ubusabe bw'urubyiruko ruza gushyirwa mu bikorwa cyangwa se hari ubundi buryo bashobora gukoresha urubyiruko rukabona igisubizo. Ariko twashuje gutegura iyi nkuru bataradufata ku murongo wa telefone. Abahanga basobanura ko gukoresha agakingirizo ari ingenzi mu gihe umuntu yirinda kwandura indwara zandura mu mibonano n'umuzabitsina n'inda zitateganyijwe, gusa ariko nanone arije kugakoresha nabi bishobora gutuma umumaro wako utagerwaho uko bikwiye. Iyo agakingirizo gakoreshejwe neza haba ku mugabo cyangwa ku mugore, ni uburyo bwiza bwizewe bwo kumukingira indwara zandura mu mibonano n'umuzabitsina zirimo SIDA ndetse n'izindi, ndetse no kwirinda gutwita inda zitateguwe. Alan Nkotanyi, Gashiramanga, kuri Yongwe TV i Kigali.